Uyu mupira wabona gute uhuje Rutambi na Nyabeke? Ndi kureba uno mupira ari neza, ariko akatebe kayaza kutsinda kuyuhate imwe tuye tuko bari gukina. Uri kureba nyine bari kutaba imbaraga n'aba banyu bari kutaba imbaraga, ariko cyane cyane uri kureba mu kapi ko bo bataka kubona igitego. None n'iki utangaza kuri iyi match nk'umufana mukuru? Ino match ku bantu baze kuyireba, bakoze cyane kuyitabira n'abati nuko batayatsa, ariko ino match yatsa kutsoha kandi n'abantu baba yitsa no hino bayaza kubona ko ino match ayitsinze. Twakubonye nk'umufana mukuru hano uhagarariye abandi. Batubwiye ko witwa Nyakazungu, utuye hano muri nkambi ya Nyabeke, bambwe kuri umusitari. Twagiye tukubona ku ma social media, ku ma YouTube, ibintu byose warabikoze cyane kandi ubikora neza. Ubivuga hirya? Nyine jewe cyane cyane gukorera kuri Pia Films. Pira Films. Ego. Abenshi bakunda kubona kuri Nyabeke Ketseni. Okay, uno mupira nawo abafana bacu b'umupira bari hanze no hino, n'abantu bake mu Faransa, bake Kanada, ayi benshi bakundaga kuza gufana uno mupira. Ubu iyo umupira wabaye batarayi nyine biba bakameye cyane, ariko bahora babikurikiranye. None se ikipe iterwa n'inkunga n'abantu bavuye hano bagiye muri Amerika, Canada, Ubufaransa, Norvège? Ariko abantu Reba kuri kamera, reba kuri kamera. Ariko ino kano ni akatemi. Ni academy. Kano katemi yeyo babatitse kubaho ikipe y'ikapi. Babatitse kuba ikipe y'ikapi. Ikipe y'ikapi yazamuka bahita bafata bano nabo bakinaga mu kipe y'ikapi bahita babakuramo bakoya iyabo bahita babatuzaga kuko yiyatse. Urakoze cyane Nyakazu, urakoze cyane. Umuntu muvugana akora kuri Gentil Official, wavuga iki kuri iyo channel? Iyo channel ni ukuyikataho kuri subscribe, bakakata no kuyitsera na comment no kukasokera. Urakoze cyane kwamamaza Gentil Official, urakaza neza kabisa kuri Gentil Official, tuzaba tugutumira tugeze ibiganiro, murakoze. Sawa. Icyo kibuga cyabananiye burundu. Oya, muri Rutambi ruzara akagwa aribwo bazaba rukina. Bye. Cheers. Cheers. Kipe ya Rutambi Junior. Iziye. Junior. Peace. Peace, Junior. Asante Joel. Merci Pati. Joel. Joel. Ibintu mwabigenze. Kipe ya Rutambi FC Junior. Peace. Bekeri undi umuntu mwa Peace. Junior. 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 Kipe ya Rutambi Junior. Reka zemo. Simugire vuba. Byameze bite?